Viande blanche ari inyama zigirwaho inama y'uko abaganga nabo bakakugiraho inama y'uko ari inyama warya, kuko ntabwo itandukanye na ziriya nyama zindi zitukura. Nta ngaruka mbi zigira ku inyama z'umweru, nta ngaruka mbi zigira ku buzima bw'umuntu. Niyo mpamvu rero, bavandimwe, iki kintu nari mfite kukibabwira kugira ngo namwe mumenye kurya neza. Ikindi kisumbuyeho cya nyuma nasorezaho ni uko ni inyama ihendutse ku isoko. Murabizi yuko ushobora kugura urukwavu guhera ku 5000 kuzamuka, kandi ubu ngubu ruba rupima ikiro kirenga ikiro n'inusu. Kandi muzirikane yuko ubu ngubu ikiro cy'inyama z'inka kigeze ku 8000 ahantu henshi. So rero murumva yuko ni inyama ihendutse, ni inyama ushobora kwenjoyinga n'abawe, ugafata nk'umwana ukamuhereza nk'akaguru rwose.